Norwegian King yayizamuyemo Odegaard shiraho umutwe w'inkapi attention mupira okura uwitwa Vitayo Kresainare buragaruje iki kari wenyine umusobanukirwa ikinyarwanda iriya bara ifungiye he kubibero aba bataramu iyo bakora siporo bagira ngo bazikora ahantu hose kuri buri gice cy'umubiri kandi urabona nkariya haboro nta gufwa ribayo nta gufwa urumva hariya nugira n'ibyago nawe ushobora kwikomaho n'umuragenda hakagira agasimba kajyayo urumva uvandimwe nawe zemo navuga ngo attention katurebe Antoine Semenyo mu mirongo arakwica Sylvain Prasi ariko umupira utanze sanga espace vide nta muntu urimo ngo yigeze ko muvandimwe avuga ngo ubundi uzamenya ko ibintu byose ngo bidakeneye gukoreshwa imbaraga ngo ugize ibyago hakagira agasimba insect yose ifataho cyane cyane nk'urutozi kubivuga mu muntu byabayeho Arsene oya nk'urutozi rwose ara niho umenya yuko ngo urushishi ruticishwa inyundo uru rushishi rushobora kuba ruri hasi ukazana inyundo ugahondagura inshuro 10 utararwisa rwihisha muri twa twenye tuba twasigaye rero urutozi rugiye rugafataho hariya rwafatiye ibumoso cyangwa iburyo ahariho hose uca bugufi cyangwa rugafata mu iteranyirizo byanze biko duca bugufi nubwo na Kepa Arrizabalaga uko nguko ariko ntabwo biri ku rwego rumwe nzamukoresha ikiba kizabe ako kugira Kepa umuzamu nka Kepa ari amakipe menshi no muri aya Big 6 yajyemo agakina kandi abanzamo attention akora amakosa n'ikigaruka signature Tambarare Evanilson Bonemo Fokada abasore b'ikipe ya AFC Bournemouth bareba uburyo umuzamu witwa David Raya Martin ahagaze baravuga bati defense ifatanyije na Martin Zubimendi n'abanyamabara reka nze tubakosore uwitwa Gabriel Magalhaes akora amakosa barayereza umuvandimwe w'umunyabrazil Evanilson nta kindi yagombaga gukora uwitwa David Raya Martin yari yasanze abadefenseri ngo bakinane depozamo iminota 10 yonyine yari ihagije bikomeje ukunguku ekipe ya Arsenal ishobora kuza gushwiragira mu gice cya mbere Evanilson kimwe Mikel Arteta n'abasore be ubusa jewe nahisemo Radio Service nawe se muzama kora harawubura attention katrore none Madueke Chukwonzo Lisen Chukwonzo noni mu mirongo Sylvain Prasi penetration aracenga ibyatsi itaka na Maduka umupira ukuraho kijamo tayari ariko musifuzi aravuga ati ni igitego Arsenal Gabriel Magalhaes twiyumvire Salus FM yitwa Gabriel Magalhaes yitwa na Madueke aracenga arakura runyuguza afata igiye hondera kukayeka ambwira ati Gabriel Magalhaes igitego ndawuteye haba kavuye gakomeye cyane cyangwa kujyamo arangira ambwira ati ntabwo nagutenguhasha areba uko umuzamu George Petrovic agaza avuga ati n'undi wavuye muri Chelsea kandi n'ubundi aho wavuye niba barasiganye Robert Sanchez umaze kuriya nawe birayoreka sha uwitwa Gabriel Magalhaes avuga ati nagitanze reka nkosore amakosa yose yakozwe aravuga ati reka nyakosore nkubitane umuntu n'ibyo byose ekipe ya Arsenal gombora Gabriel Magalhaes agombora igitego yatanze Arsenal kimwe ekipe ya AFC Bournemouth kimwe Arteta yongera kumwenyura bari turutse ewana bindi
Attention Katulebe, Vitayo Kresa Inari, aritambika, Odegaard, Declan Rice, attention Diarra Fatiwani, attention Diarra Fatiwani, signature Tambarana! Goal! Arsenal, Declan Rice cya kabiri. Radio Salus nawe se Mbuzas naragutanze twiyumvire Salus FM. Abasore b'ikipe ya Arsenal nyuma yo kubona uko ikipe ya AFC Bournemouth yungetwa bafata umwanzuro witwa Vitayo Kresa Inari avuga ati nubwo nta gitsinda ariko uyu munsi rava yangira aza kugaragara. Baragenda isanga umunya-Norvege Martin Odegaard, Norvegian King ari kapitano w'ubwato, kapitani w'indege, arakuramo baro nziza cyane ashakisha Declan Rice, Diarra Fatiwani areba uko witwa George Petrovic ahagaze, arangiye amubwira ati ngakuramo n'iyi baro sha uri umunya-Serbia ariko avuye muri ekipe ya Chelsea kuraje se. Ibyo byose ndabiteranya mbishyira mu kaguru kanjye nkukubita igitego kitagaruka. Arsenal ibiri ekipe ya Bournemouth kimwe. Attention, Lambra pass. Bukayo Saka muri surface de operation arakwikiza muri arangaye. Ibi mbonye n'ibiki ayiwe baba ndatashye. Declan Rice. Jewe nahisemo Radio Salus nawe se Mbuzas naragutanze twiyumvire Salus FM. Uwitwa Mikel Arteta abwira uwitwa Bukayo Saka ati ndabizi neza ningushyira kuri benshi uzaza wikosora amakosa yose wayashyize hasi, ibyo kugira selfishness wabiretse. Uwitwa Bukayo Saka arirukanka cyane ku mupira na Martin Odegaard, kapitani w'ubwato, Norwegian King muri surface de réparation espace vide. Arangije Bukayo Saka aravuga ati ni muri angara ferme sinagitsinda. Rambura pass kuri Declan Rice, Diarra Fatiwani arakuramo icumu misile Gatarina intercontinental ballistic missile. Arangije aravuga ati aho nateye ntera igitego ni naho nongera gutera ngushimangiramo icya kabiri. Ekipe ya Arsenal bitatu, ekipe ya AFC Bournemouth kimwe. Declan Rice ibitego bibiri. Mikel Arteta yongera gutumbagira ku rutonde. Marcus Tavernier, Lambra pass, barayimusubiza Marcus Tavernier mu kibuga hagati. Attention, asore ikipe ya FC Bournemouth, attention! Bournemouth! Jewe nahisemo Radio Salus nawe se Mbuzas naragutanze twiyumvire Salus FM. Ekipe ya AFC Bournemouth ibwira ekipe ya Arsenal ati bitatu gusa ntabwo bihagije, atanyuze kimwe dufungura amazamu ari natwe twakibanje n'andi cyanyura. Umuvandimwe ngiye mu kibuga asimbuye El Junior Klopp areba uko umuzamu David Raya ahagaze, aravuga ati reka ngupimane n'uburebure bwawe, ndabizi neza nubwo umuzamu mwiza n'ureshya na Thibaut Courtois ndetse n'unaresha n'umuvandimwe twa David De Gea umunya-Espanye mwene wa nyine twamwitiranywa gusa. Arangije amupima uburebure aterekamo icumu hatari. Ekipe ya AFC Bournemouth ivuga iti ni igitego cya gatatu twakigombora sha. Ekipe ya AFC Bournemouth ibiri, ekipe ya Arsenal 3.